mukomere cyane kandi dukomeje kuganira ku bitekerezo byacu, ku myumvire yacu, ibyo dutekereza. Muri iki kiganiro cyanjye kuba insipayaringa no kuba motivetinga, gutererana inkunga mu buzima bwacu bwa buri munsi ni ikintu gikomeye cyane. Tugomba kuganira buri munsi dukurikije imyumvire yacu. Uhindure imyumvire yawe, ubuzima bwawe buhinduke. Ikintu twakomeje kuganira, tugikomeza kuganira muri izi porogaramu zanjye, ni ugukomeza kuvugana imyumvire yacu dukurikije amadini, dukurikije ibyo dusenga, dukurikije ibyo twigishijwe. Inshuti zanjye, ndagira ngo mbabwire ko ibintu byose aho bihera mu buzima bwacu ni ibintu tuba twarigishijwe n'abandi, ni ibintu tuba twarashyizwe n'abandi mu ntekerezo yabo, mu bitekerezo byabo. Urebye ibyerekeye amadini yazanywe n'aba European, andi azanwa n'abamuzirimu. Baraza batujyamo, badushyira muri mind yacu ko ibyacu twigishaga, uko dutekereza atari byo. Baraduhindura mu ntekerezo yacu, badushyira mu byabo. Ariko urebye ubuzima ntabwo ari uko bumeze. Ubuzima ntabwo bushingiye ku madini. Twese dukura ni uko twari tuzi ko ubuzima bushingiye kujya ku madini, bushingiye kujya gusenga. Ariko ntabwo ari byo. Ubuzima bushingiye kuri wowe, kuri buri muntu. Twese uko turahari, twaremwe n'Imana. Imana ni imwe, dufite mind zimwe. Ikintu yakoze tutazi ni ukubwira yaduhaye uruhu dutandukanye, kuvukira ahantu. Ibyo ni ibintu bitatu tutagomba kubireba. Icyo tugomba kureba ni ukureba ubuzima bwacu bwa buri munsi, aho duturuka, abadukomokaho, uko babayeho, uko tubaho. Nta kindi gihindura ubuzima, ariko ni mu ntekerezo. Kuko ikintu ushaka kugira ngo mbashishikare ni ukuvuga uti, uyu ibyo atubwira nibyo byonyine, ngo utabonye Jesus ngo ntabwo ngo uzajya ahandi, ngo ntacyo. Oya, iyo ni imyumvire ye. Yes, kuko nayo nkubwiye uri Jesus, ukumva ko uri Jesus, nkabikubwira nkagushyiramo izo ngufu, ukumva ko Imana iba muri wowe, yakuremye ikaba muri wowe, ukumva ko ingufu zose zituma uhaguruka, ingufu zose zituma amaraso yawe atembera, ingufu zose zituma utekereza, ingufu zose zituma uzamura ukuboko nticara nkavuga gutya, ziba ziri muri wowe, ziba zivuye mu ntekerezo yawe. Ni izo ngufu ushaka kukubwira. Umenye aho turi, ntidutekereze ko tujya kuzishaka ahandi. Ntutekereze ko icyo wagezeho ari uko wagiye mu misa ngo ujye gusenga ku cyumweru. Oya, aho niho tugomba kubwira abantu na experience twaciyemo, tukabiganira, nta kujya impaka. Inshuti zanjye, impaka zararangiye. Ni uguhindura ubuzima bwacu mu myumvire yacu ya buri munsi. Amadini ntabwo ariyo kampara. Ntukajye ugira ubwoba kuko utagiye mu idini. Ntimukajye mugira ubwoba kuko navuze ibi, kuko nababwiye ngo muri Imana mukumva ko ibintu birangiye, ukumva ko nta buzima mfite, ukumva ko nabaye undi muntu. Ntabwo nabaye undi muntu, ndacyari umuntu umwe. Icyo nahinduye ni intekerezo yanjye, kuko intekerezo yanjye yahindutse, itakiri kumwe n'iyawe. Inshuti zanjye twajyanaga mu misa, abo twasenganaga, abo bageze gute, iyo ubavuyemo, iyo utangiye gutekereza ibindi, ubwo bwa bushuti nibwo buhagarara. Aho rero niho nagira ngo mbabwira, ubu bushuti ntibugomba guhagarara kubera ko nahinduye imyumvire yanjye. Turacyari kimwe, turacyafite ubuzima kimwe, turacyabaho kimwe. Ibibazo ni bimwe, nta kibazo gihinduka kubera ko navuze ko ndi Imana. Igihinduka ni mu mubiri wanjye, igihinduka ni mu myumvire yanjye, igihinduka ni uburyo nitwaramo. Nuko numvishe ko ingufu zose ziba ziri muri njyewe, icyaha icyiza cyose kiba nakoze kiba cyavuye muri njyewe. Nuko tugomba kuvugana, nuko tugomba kuganira. Kurakara by'abakristo bigomba kuvaho. Umukristo arakazwa n'iki iyo mvuze ko ndi Imana? Umukristo arakazwa n'iki iyo umvuze ko Yezu aba muri twebwe, ko ibintu byose biba muri twebwe? Arakara n'iki? Umukristo arakazwa n'iki iyo mbabwiye nti ijuru n'isi ntabwo ari ahantu uzajya, ijuru n'isi riri mu ntekerezo yawe. Urugero, uba mu buzima bubi bitewe n'intekerezo yawe. Ushaka umuntu mubi bitewe
n'imyumvire yawe n'intekerezo yawe n'ikindi kikuvuyeho. Twese tuca mu bintu byose bimwe. Niyo mpamvu usanga akenshi bavuga bati se amafaranga arahagije kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Oya, nta kintu gihaza kugira ngo ubuzima bwiza, kuko ubuzima bwose buri mu ntekerezo. Kuko se urarwara se cyangwa se nturware, waba uyafite se cyangwa utanayafite. Urarwara se ugakira, waba uyafite se cyangwa se ntawe utayafite. Nshuti yanjye, izi ni inshingano tugomba gushyiramo. Mugomba kuvuga ko ingufu zose ziba muri wowe, ugahindura ubuzima bwawe, bikurikije n'intekerezo yawe. Niyo wajya mu misa, niyo wajya gusenga, ariko ukajyayo wumva ko intekerezo yawe ariyo Mana, wumva ko Imana iba muri wowe, wumva ko ingufu zose ziba zihindura ubuzima bwawe n'imibereho yawe ya buri munsi. Iyi ni experience mfite, ni experience nshaka kubabwira. Impamvu murakarira umuntu ni ukubera iki? Ni ubukristo nyine. Iyo wagiye kuba umufana umuntu akakuvaho, wumva urakaye, wumva ko gutereranya, n'icyo kibitera. Ariko rero iyo wizeye kuri Imana, ukumva ko ingufu zose ziba muri wowe, nta bufana ugifite ku wundi muntu, wumva ko abantu bose ari abana b'Imana, ko duhurira ku ntekerezo kimwe, nta mwanzi wongera kugira, nta bugome wongera kugira undi muntu. Ni ibintu byiza amadini yatuzanyemo, mu mategeko yabo, mu byo dukora, mu mihango yabo. Imihango yabo rero bazanye, twumvishe ko yarutaga iyo abakurambere bari baratangiye, ntaho bitandukanye. Ariko rero ahangaha ibyo mu mihango tubivuyemo, ibyo dutekereza byo kuvuga ngo kujya amadini akurikije ibyo akora, bamwe bagiye ku cyumweru, ku wa gatanu se ku cyumweru, ni ibitekerezo by'umuntu. Ibintu byose ubona mu madini bakoze, biriya ari amakanzu bambara, ari biriya biki byose, ziriya divayi bashyira gute, ni ibitekerezo by'umuntu yatekereje akavuga ko biri byiza, nawe ukabibona ukumva ko ari byiza. Reba ariya mafoto bazanye, batuzanira ariya mafoto ya ba Yesu. Ariya mafoto niyo yatwishe abirabura, ariya mafoto niyo yatwishe turi Abanyarwanda, adushyira hasi. Ukumva kuri ya foto ngo ukumva ko ngo ari abantu b'Imana, ngo bari bicaye ngo bari kurya ibiki, ngo Yesu yazanye ngo abantu b'inshuti. Biriya ntabwo ari byo, biriya ni intekerezo y'umuntu yazanye. Aha niho nshaka kugera. Ariya mashusho yaratwishe kuva tukiri abana, badushyira mu ntekerezo yo tukiri abana. Wumva ko nta gaciro dufite, ugomba kureba iriya shusho, ishusho y'umuntu ngo Bikira Mariya, umuzungu umeze gutyo weze n'amababa n'iki, ukumva ko ari ibindi bintu biriya. Ziriya nta bintu bibaho, ni ibitekerezo by'umuntu yagize muri kiriya gihe, arabishushanya abidushyiramo. Umuzungu afite izo ngufu zo kumaketinga, zo gushyiramo ibintu nk'ibi. Mbere yuko ndangiza, ndagira nkubwire ikintu ugomba gukora. Wowe icara wowe, niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, niba uri umukristo, usome Bibiliya nk'igitabo, atari uko bagisomera ngo bikurikije n'ibyo bashaka kukwigisha, bikurikije n'iki. Bibiliya ni igitabo, Bibiliya ni biblioteke, ibitabo 66. Impamvu nicaye imbere yawe, impamvu nkakubwira mbwira Imana, nuko nayisomye Bibiliya nk'igitabo, no muri audio nkayumva nk'igitabo, bayinsomera nk'igitabo. Uhindura ubuzima bwawe, kuko Bibiliya niyo ituranga. Bibiliya ivuga ubuzima bwa buri muntu wese uri kuri iyi si, bivuga ibintu byose bibaho kuri iyi si, nta kintu kitarimo. Ibintu byose ubona, ibintu byose byakubayeho, nuyisoma urabibona. Bibiliya narayisomye, ubuzima bwanjye mbibonamo kuva navuka, kuva nicaye ahangaha muri Australia. Urugendo rwose wagiye urubonamo. Uyu niyo nyigisho yanjye uyu munsi. Fata Bibiliya, bitwara igihe, uhere kuri Genesis, ariho utangirira, usoma. Ibintu byose urabibona, diferanse iraboneka. Ni igitabo, iga gusoma, wige kwisobanurira. Ntabwo ukeneye undi muntu ugusobanurira iyo umaze gukura, iyo umaze kumenya ubwenge. Iyo iri banga narimenye nkuze, natangiye gusoma mfite imyaka 50, ariko byarahindutse. Niyo mpamvu nakwicara, numvaga ko nk'ibi ntabikora, ariko mfite ingufu mu ntekerezo yanjye, nta handi nabikuye, ni ugusoma. Bigerageze ibyo nkubwirira, bigerageze, ugahaguruka ukabikora. Rubasha yambwiye ati some, reka ngerageze. Usome buri munsi, urabona ko ubuzima bwawe buhinduka, urabona ko ibintu byose wisgomeje kubisobanurira, kuko ibintu byose ni ubuzima bwacu bwa buri munsi.
inshuti zanjye, nicyo kintu nashaka kukubwira uyu munsi, nicyo cyatumye mpinduka, nicyo cyatumye mpagarara aha ngaha ubwira nti wowe uri Imana, Imana iba muri wowe, ubuzima bwawe ni ubwawe, ikibi n'ikiza kiba muri wowe, ibyo byose urabibona. Bibiliya ni igitabo cyandikiwe abantu kuko turi Imana. Imana ntabwo ikeneye Bibiliya. Imana yaremye isi ikeneye gusoma ikisi ntayo, no. Abantu bayishyize hamwe bahuraho ubuzima bwabaye bakurikije intekerezo yabo. Bibiliya uyitekereze nko mu ntekerezo, ntuyitekereze nk'ibintu byabayeho, ntutekereze nko ari histoire yabayeho ngo umuntu Jesus w'i Nazareth. Nta Jesus w'i Nazareth. Jesus ni wowe w'i Kigali, Jesus ni uri ubona ibyumba, Jesus ni uri hano muri Sydney, Jesus ni abo ubona aho hose mu mujyi hose batembera. Ba Jesus ahantu hose bari baratembera mu bintu byose dukora bya buri munsi. Sawa, mukomeze rero munkurikire kuri my YouTube channel The Rubasha Family Podcast no kuri my personal YouTube Ndizeye Rubasha. Dukomeze duterane inkunga mu buzima bwacu bwa buri munsi. Soma igitabo cyawe buri munsi, ubuzima bwawe buhinduka.